Everybody put your hands together for Jack the Comedian. Amashyi ari hehe? Jack, banguka, aya mashyi akiri hejuru. Jack, uri hehe? Mumeze mute? Mumeze mute? Ewana, ewana, nanjye meze neza. Gusa nkimara kumenya gusoma, ikintu cya mbere bambwiye ngo nimbona ahantu hari icyapa ngo njye mbanza mpasome ntazayo. Niyo mpamvu mwah! Ah, iyo yari burage, iyo yari burage. Ah, hanyuma ejo bundi, ubu mu nda narangije ishuri, ariko Aisha Kevin yaje ahantu twari turi. Ndabizi ubwo ushaka kunkosora ngo ni Ish Kevin. Nabyishe mbizi ngira ngo nsekere. Yaraje ubwo yari ari kuri gahunda yo kutubwira ukuntu twakora business kandi tukabona abakiriya. Ubwo ngubwo yaratangiye ngo pusi mu majipo baracuruza hirya hino, business irigo kandi umukiriya ni so. Iyi burage kwita abakomye yantwaye igihera. Gusa man irakoze. Gusa nta kibazo, burage idasekeje ibimeze nk'agakingirizo. Muti gute? Burage idasekeje ikoreshwa rimwe, nawe uhita uyibagirwa. Wallahi wiseka cyane se ntibagirwe izikurikiye. Ngira ngo izikurikiye si ziri gukemangwara. Mperutse ejo bundi kujya mu cyaro, mperutse kujya mu cyaro ngo Jacques, ngo twarabye, ngo ntiwadusura. What? Ngo mwarabye sinabasura. Ndagenda nsanga umugabo ateruye umwana, ndamubaza nti: "Se yitwa nde?" Arambwira ati: "Umwana wacu baza madamu, twamwise izina ry'irisimu rwose sinaryibuka." Madamu se ti: "Marigarita, ngwino ubwire Jacques izina ry'umwana." Ubwo araje, mu kumbwira izina mbese nabanje kunywa amazi kuko numvishe izina rishobora kuba riteye icyaka. Navuze nti: "Se iryo zina ni irihe? Reka baze kumbwira." Bambwiye ngo umwana yitwa ngo Nzamureke Imana yamumereye bashokana ishema n'isheja Tewodoziya. Ndavuga nti: "Si iri zina ribaho?" Kumva umugabo yari ari kugendera mu kigare, nasize murabuye. Ndamubwira nti: "Uwo mwana ni uwa Rumaga." Urakoze. Eh? It's me. Ah, and you. Ntabwo wari ugize ngo urangurishije rero. Rero ibi mu mpera amashyi mama, mu mpera amashyi mama mbere y'uko nkomeza. Mama niwe wandangiye ibi bintu, ariko uburyo yabimbwiraga, ahanditse Jenizi we yasomaga Ngenzi. "Umwana wanjye ufite impano, uzajye muri Ngenzi Comedy." Nkavuga nti: "Se ibintu bya Ngenzi ubwo ni burage?" Kuko ari kujya utera burage nka Ngenzi, ari we nka Ngenzi ari mu cyimbo cya Melissa, agahita akubwira iyo burage wajya kuyibwira bene wanyu. Ariko guys, nazanye n'umumotari, ariko umumotari afite amagambo. Nagiye kurira kuri moto, arambwira ngo njyewe mugenzi wese ntwaye turaganira, ngo turaganira. Ahubwo mbwira izina rye. Ndamubwira nti: "Nitwa Jacques." "Niwe witwa nde?" Ngo: "Nitwa Moses." Cyangwa Moses, natekereza ko muri inyuma noneho. Urumva? Ntabwo byarangira, burage iracyakomeza bro. Oya, ifite eshatu kuko twakomeje. Muri inyuma rwose, bantu w'inyuma. Ubwo twakomeje. Gusa ntabwo ari icyo cyanteye ubwoba. Ikintu cyanteye ubwoba ni ukuntu yari ari kuvuga amagambo afite emotion, arimo emotion nyine. Ni emotion, nawe urumva akantu ka motion nawe. Gusa nahise muhagarika nti: "Mota, hagarara, hagarara." Murebye mu maso nsanga si Twahirwa, ndavuga nawe kuko nari muri inyuma. Mumpa amashyi wani, iyo burage yamvunnye, yitekereje icyumweru cyose.